Haleluya. Izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo rishyirwe hejuru. Ndashima Imana ko Imana yandinze. Ndashima Imana ko Imana namwe yabarinze bashiki bacu na bene data n'abazabasha kunyuma bose. Ndashima Imana ko Imana yaturinze umwaka ushize, tukaba twongeye kutangirana cyane cyane gahunda y'ijambo ry'Imana muri uyu mwaka mushya. Nkaba rero ntangiye nifuriza bashiki bacu na bene data umwaka mushya muhire aho bari hirya no hino, kugira ngo uyu mwaka uzababere umwaka wo kwiyegurira isengesho, uzababere umwaka wo guhindura ingendo, uzababere umwaka wo kubasha ubugingo bwacu n'imibereho yacu kubyegurira umwami, kuko ni igihe gikomeye turimo, ni igihe kirimo ibibazo bikomeye, ariko nanone byose biriho biba byose nibihura n'ijambo ry'Imana. Ni impamvu nifuje ko n'abasezeranije ko tuzatangira ikimenyetso cy'igeragezo cy'igisekuru turimo. Nkaba nifuje kugira ngo ngicemo ibice bibiri. Uyu munsi nkaba nifuje kugira ngo ndashaka kureba kugira ngo turebe igice kimwe, ariko cyose turabikora dushingiye ku ijambo ry'Imana. Ndasaba rero ko twafatanya gusoma ibyanditswe byera, tukaba aricyo dushingiraho. Ndasaba rwose bene data bashiki bacu ndabinginze cyane kubw'impamvu ikomeye, kubera ko igihe turimo ni igihe gikeneye kugira ngo abana b'Imana babe maso, abana b'Imana basenge, nk'uko natanga ririya jambo ryo muri Luka ko bikwiriye ko rwose tuba maso kandi tugasenga, kugira ngo tutabasha gutembanwa mu gihe nk'iki ngiki. Ni igihe kirimo ibibazo bikomeye, hakeneye ko abana b'Imana baba mu isengesho, kandi abana b'Imana bakarinda ijambo babikijwe, ababashikiza amahirwe yo kuryumva bakabasha kurinda mu bugingo bwabo. Imana bamugisha. Reka dusome, turareba mu gice twasomagamo, ni igice cya 6 cy'ibyahishuwe. Turahera ku murongo wa 7. Nzi neza ko ayo magambo bene data n'abashiki bacu nzi ko byo byose ngiye kuyasoma, ariko nzi ko abenshi muyazi, ariko nkeneye ko tubasha kwerebera hamwe. Umwana w'intama amena ikimenyetso cya 4, numva ijwi ry'ikizima cya 4 kivuga kiti ngwino. Nuko ngiye kubona mbona ifarashi y'igitare igajutse, kandi uyicayeho yitwa Rupfu, kandi kuzimu aramukurikira. Nuko bahabwa ubutware bwa 1/4 cy'isi, ngo abicishe inkota n'inzara n'urupfu n'ibikoko byo mu isi. Imana ishyirwe hejuru. Reka dusenge. Uwiteka, Mana ya Abrahamu, Mana ya Isaka, Mana ya Israel, Mana y'intumwa, Mana y'abahanuzi, Mana yacu, Mana y'urukundo, Mana ya Israel, twongeye kuza imbere y'amaso ye tugushimira kugira neza kwawe no kwera kwawe n'ubuntu bwawe. Tugushimira ko waturinze umwaka washize, tugushimira ko data uyu mwaka twatangiye Mana ikomeye twawushyize mu biganza byawe, n'uyu munsi turakomeza kuwushyira mu biganza byawe. Ni umwaka ugoye, ni umwaka urimo intambara, ni umwaka urimo ibibazo Mana ikomeye. Data wera, harimo ibibazo bitandukanye, harimo uburwayi bukomeye, harimo Mana ikomeye ibigeragezo bikomeye, ariko ni umwaka mwiza ku itorero, kuko ni umwaka wo gufata icyemezo, ni umwaka wo kuba imbere yawe, ni umwaka wo kukuyegurira, ni umwaka Mana ikomeye data wera wo gufatanya n'umwuka tukavuga ngo ngwino. Turasaba mwami, turifatanyije n'abera bose bashiki bacu na data bari hirya no hino, tuvuga ngo ngwino. Turagukeneye kuko data wera igihezo tugiye guhangana nacyo ntabwo twashobora gutsinda, n'abera bazatsindwa, ariko mwami bazaba bari kumwe nawe ntibazatsindwa. Icyubahiro n'ikuzo bikomeze kuba ibyawe. Turagukeneye cyane mwami. Ndaguhamagaye kugira ngo umanuke. Iri ni ijambo rikomeye, ni ijambo ritabwirizwa kuba ubwenge, ni ijambo rikeneye umwuka wawe. Ndakwinjiza kugira ngo umanuke bigaragaza icyubahiro byose bugushaka no kushima. Sabiye shima kandi mpimbaza. Nzi neza yo kuri Imana nzima, nkweretse igihugu cy'u Rwanda, nkweretse akarere dutuyemo, nkweretse n'atabari ku isi hose, aho bose ukomeze kubarinda no kubategura, kandi mwami uduhurize mu kirere cy'umwuka, ibimenyetso bibasha kugaragara, imbaraga y'umwuka ibasha kumanuka mu itorero ryawe. Mwami bigaragare ko uri muzima. Mana ikomeye warazutse, ntabwo wapfuye mwami ngo uheranwe n'urupfu, ahubwo mu gihe wapfuye warazutse. None dukeneye kubona imbaraga y'umuzuko hagati yacu, dukeneye kubona
imbaraga y'umuzuko mu itorero, dukeneye kubona imbaraga y'umuzuko Mana ikomeye mu bizera. Sabye dushima kandi duhimbaza, ni mwiza rye rikomeze kwituma yacu. Amina. Imana ibaho umugisha. Ndumva ko twakomeza kureba iri jambo, ngira ngo dusomye iri jambo hari ibintu bibiri ngira ngo n'ubundi twagiye twitaho. Ikintu cya mbere tureba, twarebaga cyane cyane ibara ry'ifarashi, kandi nabasobanuye ko ifarashi isobanura uburyo antikristo akoresha arwanya itorero. Ariko noneho ibara, tuvuze ibara cyangwa murazi ko ibara ryo ryerekana ese uburyo arimo akoresha, ariko icyo akora, ese arakoresha, aragenda ku ifarashi ariko ari bukore icyo arwanya itorero. Ngira ngo twarebye mu nshamake tubona ko mu itorero rya Efeso, ariryo toro rya mbere, yari ari ku ifarashi y'umweru, nawe yambaye iby'umweru ndetse yambaye n'ikamba, ahabwa umuheto kugira ngo agende anesha. Ngira ngo ubwo butwari yabuhawe na Satani kugira ngo agende anesha. Ngira ngo twabonye ko abera mu gisekuru cya mbere cya Efeso bari bahanganye n'icyerekezo gikomeye cy'imbaraga yakoreragamo muri data binyoma, bagorekaga ijambo ry'Imana. Ndetse Yohana yabivuzeho avuga ati abo bahoze muri twe ariko ntibari abacu rwose. Abo ngabo bagorekaga ijambo ry'Imana, bagahakana ko Yesu yaje akaba ari Imana, yaje ikambara umubiri. Yohana avuga ati abatemera batyo, abatizera batyo, abo ngabo ntabwo ari abacu, abo ngabo ni antikristo, abo ngabo ni antikristo. Nguvuga ngo igisekuru cya mbere cya Efeso cyari gihanganye n'abantu bagoreka ibyanditswe byera. Kandi naberetse ko icyerekana ko uriya wari wambaye imyambaro yera uri ku ifarashi y'umweru atari Kristo. Naberetse ko Kristo ntabwo ashobora, nta hantu mu byanditswe byera yigeze akoresha umuheto, ahubwo umuheto itekana igikoresho cy'umwanzi aturasa imyambi itandukanye. Niyo mpamvu yari yambaye n'ikamba, kandi Kristo ntabwo arambika ikamba kuko azambara ikamba igihe azaba yimana n'umugeni we. Imana ishyirwe hejuru cyane. Noneho mu gisekuru cya kabiri aho dusanga ko antikristo icya kabiri, icya gatatu n'icya kane, aho ngaho antikristo yari ku ifarashi. Mureba ibara ryayo, ryari ifarashi, ibara ryaratukuraga. Ngira ngo nta nubwo bagaragaje cyane wari wicayeho ko yarameze, byari ngombwa, ariko ibara ryerekana antikristo yakoze iki, yarwanyije itorero ate. Nuvuga ngo dusanga ko yarimo yica, arimbura abera, asibanganya ijambo ry'Imana, arimbura abizera. Aho rero twabonye ko bendata naho baranesheje muri icyo gihe, babasha guhangana n'ibibazo bikomeye. Abagore basaturwa amada, abandi baratwikwa, abandi bicwa urupfu bagaburirwa inyamaswa, abandi habaye gupfa, habaye urupfu ruteye ubwoba rwabera. Ariko umwami abana nabo arabaneshereza. Izina ry'umwami wacu Yesu Kristo rishyirwe hejuru. Noneho turebye nanone mu itorero rya gatanu n'irya gatandatu, dusanga ko aho ngaho dusanga ko antikristo yari ku ifarashi. Noneho ifarashi ifite ibara ryirabura, ngo yakoze igihe yakuye ibyanditswe byera abikura mu bantu bose. Ibyanditswe byari bisigaye gusa i Roma ariho biri. Ariko Imana ishimwe cyane ko Imana nanone yaratabaye. Yaratabaye. Twabonye ko uko antikristo yazanaga imbaraga, niko n'Imana yoherezaga imbaraga ku murwanya. Mu itorero rya mbere dusanga ko Imana yohereje imbaraga y'intare yo kwizera. Nabisobanuye ko kugira ngo tuzimye imyambi y'umwanzi hakeneye kwizera. Bahawe kwizera kugira ngo bazimye imyambi y'umwanzi. Mu isako cya kabiri, cya gatatu n'icya kane, nuvuga ngo icyo gihe Imana yohereje nanone imbaraga y'ikizima cy'ikimasa. Murazi ko
ikimaza gikoreshwa imirimo buretwa kandi kikaba n'igitambo. Uwo mwuka uza kuri bene data bemera kuba igitambo. Imana nabo baranesha, bagendaga banezerewe, babicaga banezerewe, babatwikaga banezerewe, basaturaga amadaha banezerewe, kubera ko Imana yarasutse umwuka wo kugira ngo babashe kunesha muri icyo gihe. Nanone nk'uko navuga mu itorero rya gatanu, mu itorero rya gatandatu, avuga ngo itorero rya gatandatu rya Philadelphia, aho ngaho antikristo noneho biragaragara ko yari yambuye abantu ibyanditswe. Reka tureke kubarimbura, tureke kubica, ariko tubambure igitanga ubugingo, kuko ubugingo buri mu ijambo ry'Imana. Icyo gihe ibyanditswe byera byasigaye gusa byambuwe abantu, bisigaye Roma. Ariko Imana ishimwe cyane ko Imana yagaruye ibyanditswe ikoresheje, yohereje umwuka w'umuntu, mwuka w'ubwenge umanuka kuri mwene data, urasukwa, ariko uhereye kuri mwene data Ruteri aragenda, yari Roma, yari umwe mu bakozi y'Imana i Roma, ariko aragenda yiba Bibiliya, fata Bibiliya arayihindura, ayivana mu Kilatini ayishyira mu rurimi rw'Ikidage. Igihe nta muntu wari wemewe, kugira ngo muranabizi abantu bakuru muziko misa zose zasomwaga mu Kilatini imbere no mu Rwanda hano. Ariko Ruteri aravuga ati ni ngombwa ko abantu bagombye kumenya ijambo ry'Imana mu rurimi rw'iwabo. Ahindura Bibiliya, ayikura mu Kidage, ayikura mu Kilatini, ayishyira mu Kidage. Byahereye aho ngaho, iva mu Kidage jya mu Cyongereza, jya mu zindi ndimi. Natwe uyu munsi dufite Bibiliya kubw'umwuka Imana yasutse. Noneho turebe igisekuru cyacu, aricyo gisekuru cya Laodikiya, igisekuru cya nyuma cya Laodikiya. Antikristo ho tubonye ko ari ku ifarashi igitare gajutse, igitare kigajutse cyangwa se ikijuju. Mango iryo bara riboneka uteranije amabara, ngo nk'abize za shimi, ibara ry'ikijuju riboneka ufashe ibara ry'umweru ugateranyaho ibara ritukura ukarivanga n'ibara ry'umukara, ribyara iryo bara ry'ikijuju. Ngo mu gihe turimo ubwo buryo bwose antikristo yakoreshaga niko agomba kubukoresha mu gisekuru cyane. Ngira ngo ibyo ni nabyo nzakurikizaho, ariko uyu munsi ndacyashaka kugira ngo mvuge noneho kuyicaye ku ifarashi. Aha ngaha noneho batinze mu gisekuru cya mbere, batinze kuyicaye ku ifarashi. Mu gisekuru cya kabiri, cya gatatu, cya kane ntabwo batinze kuyicaye ku ifarashi ngo bamugaragaze cyane, ahubwo batinze kuki? Batinze ku ibara ry'ifarashi. Ariko no ku gisekuru cya nyuma turimo, batinze ibyanditswe byera. Yohana ahijwe atinze ku ibara ry'ifarashi, atinze no kuyicayeho. Yerekanye ko uwicaye ku ifarashi ni rupfu, kandi kuzimu aramukurikiye. Ibara ry'ifarashi ryo ni ikijuju, byo twabibona. Uyu munsi rero nifuje nanone gutinda kuwicaye ku ifarashi, hanyuma ikigeragezo nyamukuru kireba itorero ntabwo ari uwicaye ku ifarashi, ahubwo ikigezo kishingiye ku ibara ry'ifarashi, kuko niko twagiye tubona ni ibara ryo ryerekana noneho uburyo Antikristo agiye gukoresha noneho arwanya itorero. Ngira ngo ibyo mugomba kubisobanukirwa neza, mubyumve neza. Uwicaye ku ifarashi ntabwo ku itorero rya kabiri, rya gatatu, rya kane ntabwo bamutinzeho, irya gatanu, irya gatandatu bamutinzeho, ahubwo batinze ku ibara ry'ifarashi. Noneho ku gisekuru cya nyuma habaye gutinda, nk'uko ku cya mbere biri, habaye gutinda kuwicaye, kuko nuba Antikristo watangiye agomba gusoza nanone agaruka. Kuvuga ngo
noneho tubonye ko wari wicaye ku ifarashi yitwa Rupfu kandi kuzimu aramukurikiye. ngira ngo iki gisekuru bigomba no gusobanuka neza. Ni igisekuru cy'imbaraga ya Pentecote, ni igisekuru cy'imbaraga ya Pentecote cyatangiye mu 1906. ngira ngo nkuko ibyo ntabwo bihimbye, nta nubwo nshingiye mbivuga, sinshingiye wenda kw'itorero nsangiramo, ahubwo nshingiye ku amateka y'itorero yerekana ko iryo torero igisekuru cya nyuma cyatangiye mu 1906. ndanabisoma nkoresheje ibindi igitabo cya kiri aho ngaho bita encyclopédie cy'inkoranya, kiraza kutwereka ko ariko kuko biri turebye mu gihe cy'amadini. ni ukuvuga ngo icyo gisekuru gitangiye mu 1906. arimo ngo Antikristo yatangiye umurimo, Antikristo yatangiye umurimo, tangira umurimo wo kurimbura. ngira ngo murazi ko intambara, turebye impamvu z'intambara ya mbere y'isi yose, intambara yabaye yatangiye mu 1914 kugeza na 18. tukareba intambara ya kabiri y'isi yose yatangiye mu 1941 izo ntambara zose hari umugambi. ngira ngo urimo nareba musanga ko ibihugu byari birimo, basanga ko nimutegereza neza harimo umugambi wa Satani, harimo umugambi wa Antikristo, kuko izo ntambara zose inyuma y'izo ntambara nanone hari umwuka w'idini. Imana ishimwe cyane ko nukuri nanone nubwo abantu muri gisekuru abantu barimbutse. intambara ya mbere yisha amamiliyoni n'amamiliyoni, intambara ya kabiri yica amamiliyoni n'amamiliyoni, ku cy'Ubudage, ku cy'Ubutaliyani, harimo irindi banga ryagijemo, ariko nzi neza ko abana b'Imana nukuri batashye neza. murabona ko umugambi wa Antikristo warakomeje, n'uyu munsi arategura intambara gatatu isi yose. ariko iyo kuvuga uhirebye muri icyo gisekuru ni nabwo habaye inzara zikomeye. no mu Rwanda hano niko habaye inzara zikomeye, inzara tuzi mu mateka y'u Rwanda, naho ni muri iyo myaka zamaze abantu zirimba abantu. nuvuga ngo Satani akora mu buryo bwose bwo kurimbura abantu, ariko nanone mugomba gusobanukirwa kurimbura abantu hari umugambi wa Satani wayishemo. niba nabivuzeho, niba abana bararimbutse mu gihe Mose yaragiye hari umurimo w'ubucunguzi, abana bakarimbuka, abahungu, hari impamvu bashakaga, Satani yashakagamo Mose, ariko ntiyabigeze. mu gihe cya Yesu niko byagenda. inkuru abanyabwenge bamaze kubwira inkuru Herode, bakavuga ko umwami yavutse mu gihugu. Herode niwe yarahagurutse kugira ngo arebe ko yahagarika uwo mugambi. ni Satani washaka ko n'uwo mwana yabigendamo. nuvuga ngo gupfa, kwica abantu, nuvuga ngo ni umugambi ahari n'abizera, ahari n'itorero ryarimbuka. ariko Imana ishimwe cyane ko irindi torero irinda ubwoko bwayo. kandi nanone hari ikintu tugomba kuvuga, ni ijambo tugomba guhagararaho, ndashaka kurihagararaho cyane kuko ni ijambo ryo kwizerwa. nanone ntabwo abana b'Imana bapfa. Satani aribeshya, ntabwo abana b'Imana bapfa, ahubwo abana b'Imana barasinzira. ibyanditswe byo ntibitwereka ko bapfa, ahubwo byerekana ko abana b'Imana basinzira. iryo jambo turarivuga twishingikirije ku ijambo Yesu yivugiye ubwe mu gihe yarageze. Mariya na Marita bamutumyeho mu rupfu rwa Lazaro. yaravuze mu gihe cya 11 muri Yohana, aravuga ati ninjye kuzuka n'ubugingo, umuntu nubwo barapfuye azabaho. umuntu nubwo kandi ariko ati unyizera ukiriho ntabwo azafite. ayo magambo mwitondere, ati ninjye kuzuka n'ubugingo, umuntu nubwo barapfuye azabaho, ariko unyizera ukiriho ntabwo azafite. aya magambo afite insobanuro zikomeye, kubera ko abari barapfuye mu isezerano rya kera bategereje agakiza barakabonye. turebye muri Petro wa mbere ibice 3 duhere ku murongo wa 17 dusanga ko Yesu ni mu 17, 18, 19 yaramanutse ajya ikuzimu mu gihe
yaramurangije umurimo w'ibwirizabutumwa ku isi, yakomeje umurimo w'ibwirizabutumwa ikuzimu. Mu gihe yamanukaga aragenda murasoma biri mu byanditswe byera, ndetse no mu bice bine hari nko ku murongo wa karindwi bavuga ngo muri Petero bavuga icyatumye abapfuye nabo babwiriza ubutumwa bwiza, cyatumye abapfuye nabo babwiriza ubutumwa bwiza. Ese ubutumwa bwiza bwarubuye? Ntekereza ko ataragiye kubabwira ibyo gusambana, kwiba, ibyaha biriho inzangano n'ibindi, bari bagikora ibyo byaha, ariko hari ikintu bari bategereje agakiza. Ahubwo yaragera abiyereka, bamwakiriye birarangiye. Abo ngabo muzi ko barazutse, niko ibyanditswe bitubwira. Tubwira ko mu gihe yavugaga ngo birarangiye akamanuka akajya ikuzimu, ijambo riravuga ngo abari ibituro by'abera, turo by'abera birakinguka. Ntabwo byakingutse nk'uko abantu babitekereza, byakingutse mu buryo bw'ibanga. Ni ngo icyo gikorwa nta muntu wakimenye keretse abana b'Imana, kuko bamaze kuzuka barazutse, babonekera abera mu murwa, baratembera, bamara igihe, bamara agahinda abana b'Imana, babereka ko urupfu rwatsinzwe. Ni ngo icyo gihe Yesu amaze kuzuka bategereje ko asoza iyo gahunda yo kwiyereka abigishwa be, ashoje umurimo, ndetse abasigiye gahunda yose, arazamurwa. Mu gihe yazamukaga bajyanye nawe, ariko nta muntu, iryo ryabaye ibanga rikomeye. Nabugingo n'ubu abantu bajya gusura imva ya Yesu, ariko nta muntu uravuga ngo hari izi mva zindi zabonetse, kuko imibiri bambitswe ntabwo ari ikeneye kugira ngo babanze bakureho ibitare, babanze ibituro byafungutse mu buryo bw'ibanga. Imibiri yabo yari ifite ubushobozi bwo kuva mu bituro amabuye akinarira. Ariko Yesu, icyatumye Yesu bakura igitare kivaho bikagaragara n'uyu munsi, imva bagasanga irarangaye, bwari ubuhamya bwo kwerekana ko yazutse, ariko kuri abo bera, niba Rukamya ko bazutse, niba Matayo ahamya ko bazutse, natwe bizera twizera ko bazutse. Ariko ugiye muri Israel, nta muntu wakubwira ko hari ubuhamya bw'abo bantu bazutse, ariko itorero rizi ko abantu bene data n'abaki bacu bazutse mu buryo bw'ibanga. Ndagira ngo mujye ko bene data, ndagira ngo mbabwire n'ijambo rikomeye cyane. Tugiye gushyingura abantu batandukanye, ugasanga abantu kandi abantu bakwiye kuyobora abantu ku Mana, sanga niba ari mu gushyingura arabwira abantu ko hari iwabo wa twese, ubwo akasa n'uwaganaguye Bibiliya. Ijambo ry'Imana rivuga ngo ntabwo tuzasinzira twese, ahubwo twese tuzahindurwa. Iryo jambo umuntu uvuga atyo ni imvugo ya Satani, ni imvugo idakwiriye. Ntabwo ari iwabo wa twese, ahubwo hariho abo Kristo azasanga bakiri bazima, abo ngabo bazahindurwa. Niyo mpamvu ibyanditswe byera byaduhaye bene data batabashije gushyingurwa mu mva. Tubonamo Enoki wo mu Isezerano Rikuru, ngira ngo murabona ko wa karindwi yarazamuwe, kandi ni ukuri yarazamuwe. Tubona ko mwene data Eliya yarazamuwe, nta gituro cya Eliya gihari, yarazamuwe. Ubwo ni ubuhamya bufatika, tuzi neza ko nano abazaba bakiriho, kandi nta n'icyo bazaba barusha abasinziriye, kuko ibyanditswe bivuga ngo ntabwo tuzabanziriza abazaba bakiriho, tuzabanziriza abasinziriye, ahubwo ijwi rya marayika ukomeye rizabanza rikangure abasinziriye muri Kristo. Nicyo kandi ubwo biteye n'ikibazo kuba waba uzaba ukiriho, ntabwo ari privilege, kuko ntabwo ari ikintu cy'isumwe, kubera ko abazaba barasinziriye bazabanza bakangurwe, abazaba bakiriho nabo bahindurwe, hanyuma dusangane Kristo. Ibyo ni ku ijambo ry'Imana rivuga. Reka nkomeze nerekana nyine iri torero ko ryatangiye. Ndagira ngo nsome amagambo ndasoma muri encyclopédie cyangwa se inkoranya
bayita quid kugira ngo ndashaka kugira ngo ni ikintu kiraho ni inkoranya na encyclopédie irimo ibintu byose, irimo imibare, irimo science, irimo geography, irimo amateka, ariko hakabamo n'agace k'amadini. Ngira ngo ku rupapuro ndasoma ku rupapuro rwa 538 agace, kuko amatorero yose arimo n'amadini imyemerere yose, ariko no hakabamo icyo nashatse nababwiye ko igisekuru turimo ni igisekuru cy'imbaraga ya Pentecote, cy'imbaraga ya Pentecote. Ngira ngo nanabisubiyemo, murabibuka ko nagiye mbereka intambwe mbere ku buryo Imana yagendeyeho n'u Rwanda, mbere ku buryo Imana yatangira umurimo hari Gahini. Icyo gihe abantu hari imbaraga itsinda abantu bakihana, ariko ntabwo imbaraga yo gukiza abarwayi, ntabwo imbaraga yo kuvuga indimi, ntabwo imbaraga yo guhanura, ibyo ntibyajyaga gukorwa. Ikintu bari bazi abaprotestanti, abangirikane, ikintu bari bazi gusa ni ukwihana, kwatura bakihana, abantu bakumva ko ari abarokore. Nabyo navuga gasobanura umurokore n'umukristo, ngira ngo ibyo nabivuze. Ngo kuri Pentecote ni imbaraga y'Umwuka Wera, ni imbaraga yagaruye impano, igarura impano mu itorero. Ngo icyo gisekuru rero cyatangiye mu 1906. Reka tubisome kuri iyo page ya 538. Les pentecôtistes, Pentecote, origine, inkomoko, mouvement religieux créé spontanément à Los Angeles. Ati ni nkubiri akidini yatangiye Los Angeles mu 1906 par des baptistes, notamment yatangijwe n'abatista, notamment le pasteur américain, twavuga umushumba pasteur umunyamerika Charles Parham. Principe ibyo iyo nkubiri yarishingiyeho, caractérisé par un retour aux vérités fondamentales des Écritures saintes. Ikintu bari bagamije byari kugaruka rwose ku kuri, ku shingiro kw'ibyanditswe byera, tel que elles sont vivées dans l'église primitive. Bashatse kugira bari bafite intumbero yari yo kugira ngo bagaruke barebe uko itorero rya mbere ryagendaga, barebe imigirire y'itorero, barebe ibikorwa itorero rya mbere ryakoraga. Iyo ntego yabo. Turakomeza noneho organisation ati gahunda cyangwa se imikorere yabo. Principale cérémonie harimo imihango twavuga shingiro, baptême des adultes par émission, umubatizo w'abantu bakuze bibijwe mu mazi, sainte seine sous les deux espèces. Nubango ifunguro ryera rifite ibice bibiri. Pas de hiérarchie organisée, nta nzego zari mu itorero. Chaque église locale par le nom d'assemblée de Dieu, buri torero ry'akarere ryari rifite izina baryitaga iteraniro ry'Imana, et reste indépendante kandi rikigenga. Nuvango icyo gihe Imana yakoze igikorwa gikomeye cyane, navuga igikorwa gikomeye cyane, igikorwa cyo kugarura itorero. Murazi ko ikintu gikomeye, navuga gikomeye cyane, igihe cyose umuntu ayobora itorero ntabwo rishobora kwita itorero ry'Imana. Igihe cyose mu itorero hajyamo inzego z'abakuru. Aya niyo kibazo kiri uyu munsi, kugira ngo n'intambara nyinshi zishingiye mu matorero, zishingiye ku bantu b'abakuru, ku nzego zifite ama privilege atandukanye. Nubango mu itorero rya mbere duhe no mu gihe cya Paul nta nzego zari ziriho, nta nzego. Buri itorero ry'akarere ryose ryarigengaga, kandi ahangaha bakariha izina ry'iteraniro ry'Imana. Nubango icyo gihe nubango itorero niba nta nzego zirimo, urwego rw'ikirenga ni Kristo. Urw'ikirenga ni Kristo. Ndagira ngo ibyo tubitindaho. Nubango Imana ari ikoze igikorwa gikomeye cyane cyo gukura itorero mu biganza by'abantu.
habe nubwo abantu harimo abakuru no mu bapuruso harimo abakuru, harimo inzego izo nzego mu by'ukuri ni nazo zateye ikibazo, zatumye nimukurikirana neza mugasanga niyo mpamvu na Ritere yavuye i Roma, nta kindi, hari inzego upapa rwari rwaragiye rusimbura Imana ku buryo bari bageze n'ahantu bashobora kugushyira mu ijuru cyangwa se ntujyeyo akaba yakubuza kujyamo, cyangwa ngo no murabizi ko ubashobora kugushyira mu ijuru ukaguhindura umutagatifu cyangwa se dosiye yawe ikaba no karasa. Ariko icyo ushaka kuvuga cyane ni uvuga ngo Imana yari ikoze igikorwa gikomeye cyane cyo gutangiza ikintu gikomeye cyaherukaga mu itorero rya mbere, noneho umubatizo, kubatiza abantu bakuru babibije. Ibyo ngibyo ni ibyanditswe byera, ariko aha ngaha batubwiye izina nabo ntabwo umucyo bakuzura, ntibari bagahishurirwa izina babatiza. Niba bashije ngo ni umubatizo wa Yohana, ntibari bakahishurirwa umubatizo neza, kuko umubatizo nyakuri ni ukwibiza abantu bakuze bizeye, bamaze gusobanukirwa, bakemera, bagatsindwa, hanyuma bakatizwa mu izina rya Yesu Kristo. Nivuga ngo umubatizo mu izina rya Yesu wari utarahishurwa. Ibyerekeye kujya ku meza harimo ibice bibiri, urabyumva ko harimo ugusangira umugati na vino, hakaba no kozanya ibirenge. Ngo ibyo ni ijambo ry'Imana, ibitari ibyo ngibyo ntabwo iryo funguro ryuzuye. Kandi murabizi ko ntabwo ari ugukoresha ya umugati, si ukujya kugura twa tugati two hanze, ntabwo ari ukujya kugura za biswi, ni umugati udasembuye. Murabizi ko ifunguro ryera riba, mwibuke neza, ryabaye bari mu minsi ya Pasika. Kandi Pasika mu Isirayeli, mu gihe cya Pasika baryaga imigati idasembuye. So niki ijambo ry'Imana ntigomba kongerwamo insobanuro z'abantu, kuko umugati usobanura, ushushanya ijambo ry'Imana, ushushanya umubiri wa Kristo, umubiri wa Kristo ugashushanya ijambo, ntabwo ntagomba kubonekamo insobanuro z'abantu. Nanone divayi ntabwo bikwiriye ko umugati umwe, Yesu naraniye kubabwira ngo atari ko umuntu wese afata umugati we, ntabwo ibyo yarabinaniwe, ariko yafashe, bari barangije ko ifunguro, afata umugati umwe arawushimira, yerekana ko umubiri we ni inite n'umwe, arawushimira, arawumanyagura, awuhereza bari, ariko byari ikimenyetso cyerekana umubiri wa Kristo ko ufite ubumwe. Imana ishyirwe hejuru cyane. Umugati udasembuye si biswi, ntabwo ari imigati mujya kugura amaduka, kuko ifunguro ryera ntirikomoka mu Rwanda, ntirikomoka muri Canada, ntirikomoka muri Amerika. Ifunguro ryera rikomoka muri Israel, kandi iryo funguro ryabaye bari mu minsi ya Pentekote, barya imitsima idasembuye. Ibyo mu byitondere cyane. Divayo abantu benshi barahunga bakavuga bati divayi irahiye, ariko Yesu ntiyayobeye ko ihiye, ariko yarazi ko karakasitimilisi gashushanya imbaraga y'ijambo ry'Imana, imbaraga ijambo rigomba kuba rifite imbaraga, ni ngombwa ko hagomba kuba imbaraga. Njyaga numva ko ibyo ngibyo bari bagaruye agace k'ijambo, bari bafite icyifuzo cyiza cyo kugarura ijambo, ariko ntibagomba kubigeraho. Murumva ko ntabwo bagomba kubigeraho hatabonetse umuntu Imana yasezera, umuntu Imana yahamagaye, ngo numva ko mugomba gusobanukirwa neza ibi bintu. Ni isezerano ry'Imana, Imana yatanze ko yagomba kuzagarura, nabyumve neza ko Imana yagomba kuzagarura ijambo. Bari bagifite igitekerezo cyiza, ariko hari hakeneye umuntu Imana izageraho kugira ngo agarure ijambo. Kandi muri Malaki 4 murebye, Imana yasezeranije ko hazaboneka umwuka wa Eliya, niwe uzagarura imitima y'abana kuyabasa. Niyo mpamvu byabaye ngombwa ko Imana ihagurutsa mwene data Frère Branham, imuha umwuka w'Imana, amuzaho umwuka w'Imana, kuko uwo mwuka wa Eliya ni utugarura, ntabwo ari Branham utugarura, ahubwo uwo mwuka wa Eliya wasutswe mu gihe cyacu niwe ugarura ibyanditswe. Kuko Frère Branham byabaye ngombwa ko Imana imukoresha ahera mu itangiriro ku cyaha cyakozwe mu busitani bwa Eden,
ageza mu byahishuwe ahishura Bibiliya irabumura. Ibyo nuwabihakana wanahakana, ariko ntabwo wahakana icyo Imana yakoze. Imana yakoze umurimo ukomeye mu gisekuru cyacu. Ibyanditswe byera biragaruka, byanditswe byera biragaruka byose uko byakabaye. Nibwo twamenye aya matorero arindwi. Numvise ejo bundi umuntu ugerageza gupfobya, arimo apfobya ibyahishuwe, avuga ko atari igitabo gifitanye isano na Bibiliya. Ndagira ngo mbabwire, ibyahishuwe bivuyeho n'ibyiringiro byacu byaba bitariho, ko ibyahishuwe niryo banga ry'abize. Ni igitabo cy'umugeni, ntabwo ari igitabo cy'abantu babonetse bose, ni igitabo cy'umugeni. Imana ibaho umugisha cyane. Ngira ngo ndumva ko naberekaga ko Imana yagize ite yagaruye ijambo ryayo. Nkumva ko kugira ngo nanone mpamanye n'ibyanditswe rya musome ibika bikeya mu gitabo cy'ibimenyetso birindwi. Ndashaka kugira ngo nsome ibika bikeya bitwereka ko hari isezerano ry'uko Imana izohereza umwuka wayo, imbaraga yayo igarura abantu ku byanditswe byera. Reka dusome mu kimenyetso cya gatanu duhereye ku murongo dusome ku gika cy'146. 146 mu kimenyetso cya gatanu mu gitabo cy'ibimenyetso birindwi. Nanone ikizima cya kane cyaroherejwe kugira ngo kirwanye Antikristo, aricyo kizima cya nyuma. Ese muriteguye? Iteraniro riravuga riti amina. Ikizima cya nyuma cyoherejwe, cyangwa imbaraga ya nyuma, kugira ngo kirwanye Antikristo. Antikristo warwanyaga inyigisho z'Imana, cyari ikizu. Murabona, ikizima cya kane cyari ikizu. None bakagombye gusa kwiga ibisekuru, mukiga ibyanditswe. Ni ikizu, kandi muri Bibiliya igisekuru cya nyuma ni igisekuru cy'ikizu. Kandi Imana igereranya ikizu n'abahanuzi bayo. Murabona icyo? Noneho mwitegereze neza, igisekuru cya nyuma, igisekuru cy'ikizu, nicyo gihishura ijambo ry'ukuri. Murabona? Ndakomeza noneho nsome izindi paragrafe nka zingahe. Turebye ku paragrafe cyangwa se igika cy'195. None mu minsi y'intare y'ijambo ry'umwimerere, hafi umuntu umwe ku 100 yumvise intare. Mu minsi y'ikimasa kije, umubare ungana urwara ku 100 nibo bo gusa bumvise ubutumwa bw'ikimasa. Mu minsi y'umuntu yakoreye hagati y'abantu, murabona icyo gihe yari nyarugenge, yabashije gusohora itsinda rito cyane. Dukomeze. Kandi n'iki bakoze? Satani yabonye ibyo, none ibyo akora gusa nuko abasubiza muri ibyo bintu, akabagira umwe nabyo. Turakomeza. Kandi mwibuke ku iherezo cy'199 nicyo kitureba cyane. Kandi mwibuke ku iherezo igihe ikizu kizaza, hazaboneka gusa 1/100 cya 1/100 bazumva. Ndagira ngo mwitore, ni igisekuru cy'ikizu. Mwibuke n'abagendera ku mafarashi barindwi. Ndagira ngo twitonda. Igituma nsoma yibika, nagira ngo mpamirize mbereke ko uko Satani cyangwa Antikristo yahagurutsaga imbaraga irwanya itorero, niko Imana yoherezaga imbaraga iza kurengera abana b'Imana no kubagarura ku ijambo no kubatsindishiriza mu bibazo bikomeye. Aha rero mu gisekuru cya nyuma, Imana hari isezerano rifite yo kuzohereza imbaraga y'ikizu, kuko imbaraga y'ikizu niyo igomba kugarura ijambo ry'ukuri. Ngira ngo icyo ni igika cy'180 musoma neza, 180 muhere na 3 na 4 na 5 gutyo. Hanyuma noneho batweretse ko mu minsi y'intare abantu gusa 1/100 nibo bashiye kumva ubutumwa bwiza bw'icyo gihe.
none mu minsi ikimasa y'intare 1%, ikimasa n'abantu bangana urwara mu gihe cy'umuntu n'agace gato cyane. Noneho mu gihe cy'ikizu umuhanuzi aravuga ngo kimwe cy'ijana nibo bazumva. Mbega umubare muke cyane, mbega umubare uteye ubwoba, n'umubare muke cyane. Kimwe cy'ijana niyo bazabasha kumva ubutumwa bwiza. Abantu benshi bashobora no kumva iyi message itubwiriza, ariko kugira ngo uzumve kireka uwo mwuka w'ikizu akujeho akaguhishurisha. Ndumva ko n'amagambo ateye ubwoba cyane. Ndagira ngo nkomeze mbereka ko muri iyi minsi ikomeye, muri iyi minsi iteye ubwoba, muri iyi minsi y'urupfu twabyerekanaga ko twavugaga ngo niba umugambi wa Satani ari wo kurimbura 1/4 cy'abatuye isi, 1/4 ubwo guhera mu gihe cy'Ubugaragara kuzageza ku iherezo hapfuye 1/4. Reka tuba iyo mibare ntabwo yoroshye, cyangwa tuvuze isi tuwe na miliyari 7 cyangwa 8, 1/4 niba ari 8 ubwo nuvuga ngo ni miliyari 2, miliyari 2 zigomba gupfa. Abo ni abantu benshi cyane, ariko Imana ishimwe cyane ko ntabwo abana b'Imana nubwo ari igihe cyo kwica, nubwo ari igihe cyo kurimbura, ntabwo abana b'Imana bafite ubwoba bw'urupfu, kuko tuzi neza ko Yesu Kristo yararunesheje kandi ijambo ryaduhumurije. Tuzi neza ko igikeneye gusa nuko tuba maso, dukeneye kuba maso, kuko igituma Yesu yatinze kuri iryo jambo ngo tube maso usibye nuko yagaruka, ni nuko yarazi ko kizaba n'igisekuru kiri mu rupfu. Byashoboka ko wakora urugendo haramutse habaye impanuka, ukagira impanuka, ukagenda mu mpanuka, uko ugiye niko uzagaruka. Habaye ibyago runaka byatuma uva muri uyu mubiri, uko ugiye niko uzagaruka. Benedata bagiye muri genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda, bakagenda bagataha. Nukuri ntabwo dufite gushidikanya uko bagiye, uko bizeraga, nuko bazagaruka. Ubwo nitwe abakiriho nitwe tukibabaje ko turacyari mu ntambara, ariko abandi bo baratashye, kandi uko bagiye niko bazagaruka. Niyo mpamvu umuntu agomba guhora yiteguye, agomba guhora ari maso, agomba guhora asenga, kugira ngo mu gihe cy'urupfu nk'iki nukuri uko tuzagenda niko tuzagaruka. Niyo mpamvu ushaka kubwira ntabwo tugomba kugira ubwoba nk'abisi ngo abantu birukanye bahunga urupfu. Abona abantu barava mu bihugu barirukanka bakazenguruka isi, nubwo wajya muri Canada, nubwo wajya muri Amerika, nubwo wajya i Burayi, aho hantu hose urupfu rwagusangaye. Kugira ngo murabona ko abantu bapfuye muri iyi minsi abenshi naho muri ibyo bihugu bikomeye, nabo muri Amerika, nabo muri Burayi n'ahandi. Nuvuga ngo twebwe icyo tuzi ni ukuri ntabwo dutinya urupfu, kuko tuzi neza ko yanesheje urupfu. Ndagira mubwire ni ukuri umwami yaraduhumurije mu gisekuruza. Ndagira ngo rero nerekane ijambo rikomeye cyane. Naho ngiye gusoreza, nshaka kuyombereke ko ijambo nshaka kwerekana, nerekanye iki gisekuru cyatangiriye, nerekanye naho ubu tugeze. Igisekuru ni igisekuru cy'imbaraga Pentecote. Mu gihe igisekuru cyazaga, mwibuke ko byabaye ngombwa ko impano zigaruka, ariko impano nubwo zigarutse hari hakenewe ugarura ijambo kugira ngo icyifuzo bari bafite batangira Pentecote kigerwaho. Nabisobanuye ko Imana yohereje umwuka wa Eliya, ariko nagira ngo noneho mvuge aho hantu muhitondere neza cyane. Ndagira ngo mbereke ko ntabwo Imana kugira ngo twabonye ko kugira ngo Imana yohereze imbaraga y'ikizima imanuka ari uko habaye ikibazo. Mbere haba habanje kuba ikibazo cy'imbaraga ya Antikristo yasutswe. Nuvuga ngo mu gihe rero Pentecote yari ibonetse, yari itangiye, imbaraga ya Pentecote itangiye, byabaye ngombwa ko nubwo impano zagarutse, nubwo abantu bakoze ibitangaza, nubwo bavuze mu ndimi, nubwo bahanuye, byagezeho bakavuyo kandi basubira mu idini. Imana byabaye ngombwa ko igarura umwuka wa Eliya kugira ngo asohore ubwoko bw'Imana mu idini. Kandi ikindi na za mpano azi umurongo wo gukora. Imana ishimwe cyane ko ibyo yabikoze. Ndagira ngo mbereke
ngira kuvuga ku kigeragezo gakeya ndashaka mbereke ikintu gikomeye tugiye kureba ikintu gikenewe muri iyi minsi. Hari umurongo tugomba gutindaho cyane, ngira ngo birakwiriye ko tuwutindaho cyane. Ni umurongo wo mu Byahishuwe ibice 22. Ijambo rikomeye cyane nshaka kugira ngo niryo ritureba, niki twakora muri iyi minsi, niryo jambo ritureba. Ngira ngo ni umurongo wa 17. Umwuka n'umugeni barahamagara bati ngwino, kandi uwumva nahamagara ati ngwino, kandi ufite inyota naze, ushaka ajyana amazi y'ubugingo ku buntu. Bango tugiye kureba ushize nigeze no kwivuga mu kindi kibwirizwa mbereka ko uyu munsi ntabwo Imana ikesisita cyane kuki ikesisita ku byo kurya, ikindi reba cyane n'amazi. Bavuga ngo umwuka tusome umwuka n'umugeni barahamagara bati ngwino. Umwuka n'umugeni barahamagara bati ngwino. Uwo ni umurongo ukomeye, ni umurongo ureba itorero. Ni igihe tugomba kuba cyakora n'abafite umwuka w'Imana, nuvuga ngo umwuka n'umugeni bagomba kuhamagara ngo ngwino. Kuki ari ngombwa kwaza? Icyo nacyo tugomba kugisobanura. Kuki dukeneye kwaza? Ntabwo ari evenement, ntabwo ari kugira ngo aze atuzamure. Oya, ntabwo ari kugira ngo aze atuzamure. Ntabwo ari gituma duhamagara, ntabwo ari gituma igice cya 22, ntabwo ariyo mpamvu, ntabwo ari cyo kivuga, ntabwo ari gishaka gusobanura, gifite n'insobanuro ikomeye. Umwuka n'umugeni baravuga ngo ngwino. Kubera iki bikenewe? Ndagira kuko tuza kureba ikintu cy'ikigeragezo twasanga ko ni ngombwa ko itorero n'umwuka w'Imana dukeneye ko Kristo yishura muri twebwe. Reka noneho mbereke impamvu. Dore impamvu ishingiye ku byanditswe byera. Ngira ngo murazi ko ikigeragezo cy'itorero kiboneka mu bice 13 mu Byahishuwe, ahantu havugwa ibyerekeye inyamaswa. Ngo ninakurikiza ni ukusobanura inyamaswa no kwerekana ibigeragezo. Ngira ngo abantu benshi bafite ubwoba bwo kuzashyirwaho ikimenyetso. Biriya byaba ari ikimenyetso, yabona indangamanota yaba ari ikimenyetso, yabona barikanga. Ariko none ikigeragezo gikomeye ntabwo, reka mbere ikigeragezo gikomeye. Usome ku murongo duhere ku murongo wa 5. Iyo nyamaswa ihabwa akanwa kavuga ibikomeye, ibyo gutuka Imana, ihabwa no kurama ngo imare amezi 42. Ibumbura akanwa kayo gutuka Imana no gutuka izina ryayo n'ihema ryayo n'abari mu ijuru. Ihabwa kurwanya abera no kubanesha. Ihabwa no gutwara imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose n'amahanga yose. Abari mu isi bose bazayiramya, umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watambwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Ndagira ngo amagambo muyitondere. Iyi nyamaswa ye guhabwa kuyobora amoko yose, abari mu isi bose, abantu bose amazina yabo atanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama. Murazi ko hari igitabo cy'ubugingo, ariko akaba n'igitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama. Ntabwo ibyo bitabo ari ibitabo bibiri, ahubwo ni igice kimwe kiri muri icyo gitabo. Hari igitabo cy'ubugingo, akaba n'ikindi gice kirimo igitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama. Abo ngabo ntibashobora kuyoba, abo ngabo bari mu kiganza cy'umwana, abo ngabo nta kibazo. Abo ngabo rero nibo bazabasha kunesha, bazanire, kuko ijambo ritubwiye ngo ihabwa kurwanya abera, ihabwa no kubanesha. Abari mu isi bose bazaramya. Kuko igitekerezo cya mbere ni ukuramya, cya kabiri ni ugushyirwaho ikimenyetso. Ariko ikintu gikomeye ni kuramya iyo nyamaswa. Ni ubwiru bukomeye cyane. Ndagira ngo niyo mpamvu dusomye tukareba hano ku murongo nanone wa bice 17, kuko naho hagaragara intambara y'itorero. Dusomye ko ku murongo wa 12, ya mahembe 10 wabonye niyo bami 10 batarima, ariko bahabwa gutegekera hamwe na ya nyamaswa nk'abami kumara isaha imwe. Abo bahuje inama bahaye nyamaswa imbaraga zabo n'ubutware bwabo,
bazarwanya umwana w'intama, ariko umwana w'intama azabanesha, kuko ari we mutware utwara abatware n'umwami w'abami, kandi abari hamwe nawe bahamagawe, batoranijwe, bakiranutse, nabo bazayinesha. Ntabwo mubona ko abera gusa bazaneshwa, abera gusa bazaneshwa? Niyo mpamvu tushaka umwuka n'umugeni bavuga ngo ngwino, kubera ko n'abadahari abera bazaneshwa, ariko bazaba bari hamwe nawe, bahamagawe, batoranyijwe, bakiranutse, bazanesha. Ndumva ko ayo magambo, ijambo rivuga ngo aha niho hari ubwenge, ntabwo ari siyanse, ntabwo ari teoloji, n'ubwenge bw'Imana. Imana ibaha umugisha. Nzi neza ko umwuka uri mu itorero ni ugusaba ngo ngwino. Urakoze Mana ikomeye, mutangabugingo Yesu Kristo, Mana ya Abrahamu, Mana ya Isaka, Mana ya Israel. Nta kindi dusabye, nta kindi twavuga, tuhuje twishimikirije ku byahishuwe 22, turavuga ngo ngwino mwami. Icyubahiro n'ikuzo bikomeze kuri byawe n'iteka ryose. Tabishima kandi mpimbaza, nzi neza ko twumva kandi ujya kudusubiza. Tabishima kandi mpimbaza, nizagera ku mitima yacu. Amen.